Iwawa ni ikirwa kiri hagati mu kiyaga cya Kivu, kikaba gikikijwe na Rubavu, akarere ka Karongi ndetse na karere ka Rusizi ndetse na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Ikirwa cya Iwawa ni kimwe mu birwa byiza hano mu gihugu cy'u Rwanda ndetse bitewe n'ikibikorerwaho. Iwawa ikaba ifite hegitari zisaga 141, ni ukuvuga nibwo buso iteretseho. Uvuye bavuga Iwawa bigutwara iminota 40 urimo bwato ugiye kuri iki kigo. Iwawa ni ikigo kimwe mu bigo ngororamuco byo mu Rwanda, giherereye mu kirwa cya Iwawa ho mu kiyaga cya Kivu, ni mu ntara y'Iburengerazuba bw'u Rwanda ho mu karere ka Rutsiro, kikaba giherereye mu murenge wa Boneza. Iki kigo cyashinzwe ahagana mu mwaka w'2010, gishyirirwa abagabo barengeje imyaka 18 y'ubukure bakoze ibyaha kugira ngo bajyanwe kugororwa ndetse bahigishirizwe n'imyuga myinshi itandukanye ndetse n'imirimo y'amaboko. Ikindi kandi babatoza no kureka ibiyobyabwenge n'indi myitwarire idahwitse no kubasubiza mu buzima busanzwe, ndetse bagatozwa no kugira uruhare n'imibereho n'ubukungu n'iterambere ry'igihugu. Iwawa nubwo ari ikigo kigirira benshi akamaro by'umwereka abahoze mu buzima nk'ubwo mu muhanda, abahoze ari ibisambo, abahoze ari abajura, gusa muri izo ngeri zose nta n'umwe wifuza kuba yajyanwa muri icyo kigo. Ariko nanone kutajyayo biroroshye cyane ko ikiguzi cyabyo ari ukuba umwenegihugu mwiza ndetse no gukora ibikorwa bidahungabanya umutekano w'abandi. Benshi barahatinya bacyumva Iwawa mu mitwe ya benshi, bahita bumva ubwoba mu mubiri wose, bahita bumva ko basa nk'aho bagiye mu kigo cya gisirikare. Nk'abantu bari muri icyo cyiciro cy'ubw'ubuzima bahatinya kubi cyane. Ikindi kandi gituma bahatinya kurushaho ni uko ari ahantu badashobora kuba babasha gucika cyangwa ngo babashe kuba bakongera gutaha mu buryo n'ubundi basanzwe bitwaramo, bwerekana ko bibohoye ndetse bashobora gukora buri kimwe cyose. Ariko aho bigeze kuri iyo ngingo yo kuba wacika Iwawa ni kimwe mu bintu kigora abantu benshi batandukanye. Uyu munsi muri documentaire yacu tugiye kugaruka ku musore waturutse Iwawa, ni bimwe mu bintu bidashoboka ndetse yahuye n'inzitizi n'ingorane zidashoboka udashobora kwiyumvisha ko umuntu yahura nazo, ariko biza kurangira akurishije amayeri ye acika kuri iki kirwa cya Iwawa. Bimwe mu bantu benshi badashobora kumva neza, ariko nanone yumvishe neza, ibi nibyo ngiye kugarukaho. Ngiye gutegura ikiganiro ngiye kukikugezaho, nitwa Irene On Top, iyi ni Kigali Magic TV. Guhaye ikaze. Yavukiye Rubavu mu murenge wa Nyamyumba, akagari ka Kiraga, afite umubyeyi umwe akaba ari uwa gatanu wabo ari nawe Bucura. Amazina ye yitwa Obed Niyigirimpuhwe, kuko igirimpuhwe bitewe n'ibyamubayeho ndetse n'ibyo abashije kuba yakora. Nawe ubwe avuga ko atagashoboye kubyishoboza na gato, usibye ko Imana yavuze ngo baho. Mu kuri ubaho koko, nibyo nabeshya. Kumvishe uburyo yacitse Iwawa ni bimwe mu bintu bidasanzwe kandi bitangaje cyane. Nanone umenye ko nta bundi bumenyi yari afite kuri iki gikorwa cyo kuba yacika, ariko akaza kwisanga kirimo neza nyirizina, ni imwe mu bintu bigaragaza ko koko Imana irinda, kandi koko kudashobora gupfa isaha yawe itaragera. Yacitse bidashoboka. Uyu munsi turi muri Escape from Wawa. Kiri kuri iyi ngingo, ushobora kwibaza izina Obed ryisanze ku rutonde rw'abantu bagomba kujya kugororwa ndetse no guhindurirwa imico Iwawa. Ese byamugendekeye gute kugira ngo yisange kuri iki kirwa cya Iwawa? Ubwe akubwira ko icyo yazize, yazize kuba yari umurobyi w'insambaza mu buryo butemewe, maze ubundi biza kurangira nawe yisanze ku rutonde rw'abantu bagomba guhita berekezwa Iwawa mu buryo bwihuse cyane. Uvuze wihuta cyane, ushobora kumva kuko yarabikoze arataha, ariko nanone hishemo amayeri menshi. Ushobora kugira amatsiko ndetse no kwibaza, ese yabigenje ate? Iyo operasiyo yo gutoroka Iwawa yayikoze ate? Yabitangiye ate? Ese yifashishije iki? Ko benshi bazi yuko kuba wafukukirwa Iwawa woga n'amaboko yawe, udashobora kuba wakikura muri aya mazi cyangwa ngo ubashe kuba wagera ku mwaro ukiri muzima cyangwa se ugifite uruhu ruzima,
ndetse ko bishobora kuba byakuviramo n'ibindi bibazo bitandukanye cyane ko mu gihe baturekeyeho hari mu gihe kibi cyane umuhengeri ndetse ibintu byinshi bibi byagombaga kubabaho ariko we yari afite amahirwe atangaje ariyo kuba yarifashishije amavuta akayisiga umubiri wose ndetse agafata n'isabune akabivanga nayo akayisiga umubiri wose kugira ngo adashishuka umubiri arangije yakoresheje injerekani we yita iduki ahangaha yarayikoresheje mu buryo bwo kuba yaza yiryamyeho ndetse no kuba yayiruhukiraho mu gihe agize ikibazo cyo kuba yananirwa cyangwa se umuhengeri ubaye mwinshi rimake igitekerezo cyo gutaha bakigize nyuma yo kumara amezi 2 n'iminsi 13 uyu kandi yarafite amakuru ahagije ko umuntu wese ugerageje kwaturokera apfa ni kuvuga apfa yishwe n'amazi bari bahamaze amezi 2 n'iminsi 16 babondaga ku bwa buzima butagenda neza bafata icyemezo cyo gutaha bari bazi kwa rugupfa no gukira kuri twe twamanutse twibara mu mirambo kwibara mu bantu barapfa Obed abisobanura neza uburyo we yumvaga n'acyaha na kimwe ashinjwa cyane ko atumvaga ko icyaha yakoze aryo cyagikwiye kumujyana wawa yahise ahitamo gutaha nk'uko avuga ati iyo umunyeshuri adahisemo kwiga uburyo abasigaranye no gutaha iwabo urabona ko ndaye umunyeshuri adashaka kwiga arataha udashaka kwiga na mere rivari yawe ndo twese turataha kwisaha isa tanu ku munsi wo gucika Obed yari mu kigo nk'abandi ubuzima bwari bukomeje nta n'umwe wari ubashe kumenya ko afite iki gitekerezo ariko ubwewe yari afite umupango mwiza ndetse yanogeje azi uburyo agomba guhuza n'igihe mu rwego rwo kubasha kwitegura neza kugira ngo abashe kuba yataha isaha isa tanu imaze kurenga iminota mikeya yagiye kureba ahantu yari yahishinjerekani ni ukuvuga ni buni iva mu buto hanyuma arangije arayitegura neza ayizirikaho ishashi arayifunga maze ubundi yigeza ahantu agomba kuza kuba yaza gukoresha mu rwego rwo kuza kuba yacika ku isaha y'isambiri z'ijoro turi ku kirwa Iwawa umunsi wagenze neza rwose ibikorwa byose byagenze nk'uko byari bipanzwe ndetse wari ufite imirimo ndetse n'inshingano zo kuzuza yazujuje ndetse Obed ku giti cye ari ku ruhande arimo arapanga neza ndetse no gutegura uburyo ki umupango wamaranye igihe kirekire agomba kuwushyira mu bikorwa gusa aha haraza kwivangamo undi mwakteri cyangwa se undi mu character cyangwa undi muntu baza gucikana mu rwego rwo kubasha kuba yamutera inspiration cyangwa se motivation kugira ngo bashe kuba basoza urugendo amahoro turi mu masaha yo kurya Obed aho yicaye kurya nari kubibasha mu mutwe ikirimo ngombe nahe uyu munsi iri joro rigomba kurangira nageze mu rugo ntabwo nakongera kubahana rimwe uko Obed ari muri ibyo umutima nuri hamwe kurya byanze ndetse na mugenzi we bose bafite igitekerezo kimwe ndetse amasaha yabo bari kuyacunga cyane nicyo kintu cy'ibanze bafite kugeza ku munota wa none amasaha akomeje kwisunika kugirwa Iwawa ndetse abagororwa bose bategetswe kujya mu byumba byabo maze ubundi bakabasha kuba baryama Obed uyu ni umwanya mwiza we wo kuba yakira mu bikorwa igitekerezo cye kigiye kirekire amaranye iminsi muri aka kanya Obed ubwo abandi bari mu nzira bajya kuryama abandi bakiri ku meza ndetse banatera amastori Obed aracunga neza cyane azi icyo agiye gukora we na mugenzi we baracirana amasiri ya hafi bazi aho bagomba kunyura bazi aho basize amajerekani yabo cyane ko aribwo bwato bafite ndetse bazi n'uburyo bagomba kunyura ahantu ko kuba baturukira na umenye ibyabaye nibyatinze amasaha yari icumye Obed na mugenzi we barangije bicomeka amazi mu gutangira koga bagiye basekamo bumva ko babohotse ndetse batangiye koga buri umwe wese ku mutima we yatangiye kumva akanyamuneza ndetse yumva koko ko ibyo batangiye bagomba kubisoza uko byagenda kose gusa mu kanya gato inkuru yatangiye guhinduka umuyaga inkubi umuhengeri byose byatangiye kuba byinshi mu mazi Obed na mugenzi bari mu Kivu ubwoba bwatangiye kubataha igihe cy'urupfu cyabo kiregereje mu mitima yabo niri hamwe yewe barumva koko ko bapfuye
ibintu birazambye umuyaga ubaye mwinshi ubukonje buranze batangiye kurira no kwicuza ese ibi biraherera hehe ugukomeza guhata ndetse no gushaka gusoza ibyo biyemeje gukora mugenzi wa Obed bari kumwe atangiye arananirwa ahagana mu masasa bazijoro ibintu biranze mu byo barimo aba bagabo babiri nta buryo bwose bafite bwo kwifashisha yabo bw'icyerekezo bagomba kunyuramo ariko umwana avugiye ku mazi arakoresha umutwe mu rwego rwo kuba yabasha kumenya aho agomba kugera ndetse kandi afite ukwezi kuri kumufasha gusa mu kanya gatoya kwa kwezi kwamufashaga kumurika nako kurabuze ibibazo bikomeje kuba bibi kuri Obed amasaha n'iminota bikomeza kwicuma niko ibyago bikomeza kuba byinshi ku basore bacu babiri bari mu mazi ubwoba bwamaje kubataha barumva ko igihe cyabo cyo gupfa cyageze umusore wari kumwe na Obed kwifata biba biranze yumva neza yenda gupfa ndetse yumva nagifite imbaraga zo gukomeza urugendo niko kubwira Obed ati igendere ngiye gusubira inyuma njye gutabaza ntago nshobora kubasha kurenga hano na hangaha ndakwinginze igendere cyangwa se ureke tusubire inyuma twakubufasha Obed ati ibyo nibishoboka mwana urabizi twariyemeje reka twisunike na hundo wari ukubidukorera reka dukore igikorwa twemeje gukora twenyine reka tugerageze reka dukomeze turwane turi ko twabikora kandi twabibasha mu masaha y'ijoro urugendo rwabaye rurerure yewe bose nta n'umwe bibaza niba agomba kugira amahoro ibintu byakomeje gukomera umuhengeri umuyaga imbeho ni nyinshi mu mazi gusa bari kubasha gukora uburyo bushoboka bwari bwo bwose bakabasha kuruhukamo nta bundi buryo bwo kubikora no kuryama hejuru y'amajerekani yabo uko amasaha akomeza kugenda yisunika niko ibibazo bikomeje kugenda biba byinshi yemwe nako urupfu rukomeza kugenda rubasatira mu mitima yabo harimo isengesho rya nyuma ati Imana dufashe niba turi n'abapfa dupfe watubabara ibicumuro byacu ariko tugomba gukora ibi ngibi dushoboze ni wowe twizeye naho ntidufite wadufasha amasaha y'ijoro yakomeza kwisunika abasore niko kwanga kuva ku izima barakomeza bararwana barakomeza bakora ibishoboka byose maze ubundi baza kwisanga neza batangiye kubona ubutaka akamwenyu ku maso mu gihe cyose bakoresheje kimaje kugera ku masaha 12 ku isaha ya 12 nibwo bari bamaje kuhagera ndetse bakimara kugera ku mwaro Imana ishimwe bari bamaje guhambuka bahageze nubwo bari bishimiye kugera ku mwaro cyangwa se kwambuka ikibazo bari basigaranye cyari umubiri wabo urebye uburyo bari bameze imibiri yabo yari yashushutse cyane nta n'ikintu na kimwe bari kubasha gushyira mu kanwa mbega byari bibi cyane uko bakandagiraga uko bikuragaho niko umubiri wabo watunyakaga bitewe ya sabune ya mavuta byagiye bihura n'ubukonje mu nyanja ibiba byari ibibazo ndetse n'uko baratinzemo cyane byaje gutuma bahura n'akaga ndetse umubiri wabo wakomezaga kugenda utunyuka biteye inkeke bakimara kwambuka Obed nk'umwana wageze ku Kivu ku myaka 9 yashatse uburyo bwari bwo bwose bagomba kubanza kubonamo ubutabazi bw'ibanze ndetse no kubasha kuruhuka ndetse no kuba bakongera kumera nk'abantu bagomba gusubira mu buzima busanzwe uyu musozi ariko ni ukuvuga abantu twomotse twahajyamye amasata ndakintu wawe umuntu ngo akirye urabona mu kanwa wari washishutse ndakintu wari wambaye ngo ibyo ari umuneke ubwawe sinawe nawe ushoboye nanjye ubwanjye nari tsiritaga ngo abone umubiri ushoboye cy'igitangazwa ntabwo cyari cyiza mu matwi yabo ndetse cyabanze kubakanga mu buryo bukomeye bakimara gutaha amakuru yaje kumenyekana ko mu kigo mu bantu basaga 1,700 bari bari Iwawa haje kuba harimo abana babiri baje kuba batoroka ndetse bakaza kuba babura icyo gihe hatangiwe amaperereza amakuru yaratanzwe bimenyekana ko abana babiri bacitse bakiri bazima gusa ahangaha nakundi gukurikiranwa kongiye kubaho n'umbi we nta kindi cyayishinjaga ndavuga Obed uwo bavanyeho baje kumukatira imyaka 4 kuko yaraje kumiza ingeso ze zo kwiba yitwaga Munguyiko yaje kuba yafungwa kuko we yavuyeyo ariko niyibuka ko Imana yamurinze byibare agakwiye kuba atakongera gukora ibyaha ahubwo yongeye kwisubiriza muri za ngeso mbi maze ubundi biza kurangira afunzwe
ndetse niyongera kubona amahirwe kuba yajyanwa ku kigo cy'Iwawa ngo abashe kuba byibura yazakora n'ubumenyi butandukanye ahubwo akatirwa imyaka ine muri gereza. Ibi byose kandi Obedi mu kubigeraho yifashishije inyogo ze yari azi koga cyane harimo nkangarama n'izindi nyinshi zitandukanye yagiye yifashisha mu rugendo nubwo habagaho gutsindagira mugenzi we muri rwo kugira ngo abashe kuba basuze urugendo amahoro yaje kuba yabigeraho. Uyu Obed yivugira we kubwe Imana yamubereye maso ndetse ko ayishima ndetse ko mu byo byose nta gikorwa na kimwe cyagombaga gutuma yongera kwijanika mu bikorwa byatuma yongera kuba yafungwa kuko yarabonye ukuboko kw'Imana n'amaso ye ubwo kwari ugupfa no gukira mu rugendo rwo kuva Iwawa ataha nk'uko abyivugira. Sengesho na sendo naravuze ati wa mana we naba ndi umunyabyaha gikonda kiranutse n'ubundi sindira pasteur wenda ari gacyo gahe najya no mu rusengero wenda ngamberuka mu ngira umwana ako ibyo ngiye gukora niwe huramba hafi. Nibyaje gutinda inkuru yaje kuba kimamo hose biramenyekana ko Obed ari umwe mu basore bapanze umupango wo gucika kugirwa Iwawa ndetse ukabaza kuba waba successful cyangwa se ukagirwaho nubwo utabimushimira icyo gikorwa yakoze ariko nanone ku ruhande rwe n'intwariye kuko yabashije kwisunika ndetse abasha kuba yakora igikorwa kigomba kuba cyamurokora ndetse akabasha kuba yamera nk'umwe mu bantu bagerageje igikorwa rukumbi akabasha kuba yakigeraho. Nsubikiye documentary yacu uyu munsi ahangaha naho ubutaha niyo ibateguye nkayibagezaho nitwa Irene On Top mashimire cyane kandi bifuje kugiyumisha n'amahoro mu byo gukora byose na mahoro Imana akomeze kugenda abana namwe bibutse ko kandi mushobora kugira uruhare mu biganiro ndetse n'amadokimantari n'ibindi byose bitandukanye tubagezaho utwandikira ndetse ukaba wadusanga ku mbuga nkoranyambaga zacu Instagram nitwitwa Irene On Top. Ndabashimiye cyane na mahoro Imana akomeze kugenda abana namwe. Assalamu alaikum.